nk'abandi bose amateka y'urukundo rwa Obama wabaye perezida wa 44 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umugore we Michelle Obama yagize intangiriro. Uyu muryango wamenyekanye cyane mu mwaka wa 2007 ubwo Barack Obama yiyamamarizaga kuyobora Amerika. Gusa amateka y'urukundo rwabo yatangiye imyaka 10 imbere yaho ubwo Michelle Obama icyo gihe witwaga Michelle Robson yagirwaga umujyanama wa Obama mu biro by'abanyamategeko muri Leta ya Chicago. Nyuma y'igihe bakundana abaje kurushinga mu mwaka w'1992 ubu bakaba bafite abana babiri aribo Maria Anna wavutse 1998 na Natasha bakunze kwita Sasha wavutse 2001. Urukundo rw'uyu muryango rugaragarira mu magambo aryoshye cyangwa se imitoma bagiye babwirana ndetse n'amafoto yuje akanyamuneza adakunze gusiba kugaragara ku mbuga nkoranyambaga z'aba bombi barebana akana k'umujisho. Mu mwaka wa 2018 ubwo bizihizaga isabukuru y'imyaka 26 ishize bashyingiranywe, Barack Obama n'umugore we bakoresheje amagambo yuzuye urukundo burumwe ashimagiza mugenzi we. Ku ya gatatu ukwakira 1992 nibwo Barack na Michelle bashyingiranywe. Ku rubuga rwa Twitter Barack Obama yashimiye umugore we uburyo babanye neza mu myaka 26 ishize bashyingiranywe. Ati mu myaka 26 ishize wambereye umufasha udasanzwe, umuntu utuma mpora nseka, umuntu nishimira kuba ndi kumwe nawe ku isi. Mu kumusubiza Michelle nawe yakoresheje amagambo imitoma ishimangira ko nawe yishimiye kuba yarashyingiranywe n'umugabo we Barack Obama. Ati urakoze Barack, ku myaka 26 y'urukundo, icyizere n'icyubahiro warakoze kuba umugabo uhora unzamura mu ntera kandi akanyubahisha. Nyina abakobwa bacu beza, buri munsi ndi kumwe nawe nkora nibuzwa uburyo uri uw'agaciro kuri twebwe twese. Michelle Obama umufasha wa Barack Obama wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umwe mu bagore babayeho mu buzima bwihariye bitewe n'uwari we, kandi ubuzima bwe ntibukunze kujya hanze ngo abantu bose bumenye. Byinshi byagiye bigaragara mu buzima bwa Michelle Obama, bimwe bikamenyekana ibindi ntibimenyekane. Uretse kuba ari umwe mu bagore bikomerezwa ku isi abayeho ubuzima busanzwe ariko kandi butangaje by'umwihariko wumvishe ibimuranga, dore bimwe mu byo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu kuri nyakuri. Michelle Obama umugore wa Perezida Obama akora imyitozo ngororamubiri buri munsi inshuro. Michelle Obama akora imyitozo ngororamubiri inshuro 3 mu cyumweru, akazikora igihe kingana n'iminota 90, iminota ishyika iyo abakina umupira w'amaguru bakina mu kibuga. Muri iyi myitozo kandi akaba yifashisha umutozo wabugenewe wa siporo akaba ariwe umwerekera ibyo agomba gukora. Mu mwaka w'1993 Michelle Obama yasezeye ku kazi yakoraga ko kuba umunyamategeko maze atangira gukora mu mushinga witwa Public Arenas Chicago wafashaga urubyiruko kubona akazi ndetse no kubashakira amashuri. Nubwo akenshi yakunze kugaragara agira abantu inama zo kutarya cyane ibiryo bigira ingaruka ku buzima cyane cyane ibirimo amavuta, Michelle Obama akunda kurya amafiriti. Mu buzima abayemo butuma ahuga cyane ku buryo hari n'ibyo areka gukora bitewe no kubiburira umwanya. Gusa ntashobora na rimwe kubura umwanya wo guhura n'inshuti ze z'abagore maze bagasabana, nkuko yabitangarije mu kiganiro cyitwa Watch What Happened ikorwa na Ellen DeGeneres. Michelle yavuze ko atajya aburira umwanya inshuti ze. Ubwo yahuraga bwa mbere na Barack Obama mu mwaka w'1998 babanje kuba inshuti zisanzwe kuko banakoranaga. Ubwo Barack Obama yamusabaga ko basohokana bwa mbere, Michelle Obama yamubwiye ko kugira ngo basohokane ari uko abanza gukina basketball na musaza we, namutsinda akaba aribwo bari bujyane. Ariko ngo musaza we icyo gihe yaza gutsinda Obama ngo ntago bari kujyana. Mu muryango we w'abana babiri ndetse n'umugabo we nta n'umwe umuhamagara Michelle cyangwa se ngo abakobwa be bamuhamagare mama, ahubwo amuhamagara izina bamuhimbye ari ryo Mish. Iri zina Mish bakaba bararihinnye barikuye kuri Michelle maze bakuramo Mish. Ubwo Michelle Obama umugore wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Barack Obama yarakiri muto ngo yakundaga gucuranga piano. Wasangaga iyo yajyaga ahantu akasanga piano yayicaragaho maze agacuranga kugeza ubwo ababyeyi be bamubwira ngo rekeraho. Hari nubwo kandi bamukubitiraga gutaha kuko yabaga yanze kuva iruhande rwa piano, akaba yari yarihebeye piano cyane. Ubwo yajyaga kwiga muri imwe muri kaminuza zikomeye cyane ku isi yitwa
Princeton yagiranye ikibazo n'umwarimu wigishaga igifaransa uko Michelle yavugaga ko akigisha nabi. Ibi bikaba byaramuteye kudasubirayo kwiga iryo somo ry'igifaransa, bituma akurarekizemo umwarimu kwigishaga igifaransa nabi. Kuba afite umugabo ugikomerezwa nka Obama ntibyamubujije ko amutoza kwandurura ameza bamaze kurya. Ibi Obama akabikora buri gihe iyo bahuriye ku meza hamwe nk'umuryango. Ibi bikaba byaramenyekanye ubwo Obama yabitangarizaga ikinyamakuru Slate Magazine mu mwaka wa 2013. Yavuze ko bimwe mu byo yigishijwe n'umugore we ari bijyanye no gutegura ameza hamwe no kuyandurura. Ikintu cya mbere gitangaza Michelle Obama ngo ni ukuba yarakundanye na Obama akabana ndetse bakanabyarana, kuko bwa mbere yabonaga atamutereta. Byanditse mu gitabo cye yise Becoming Michelle Obama, yanditse ko atajya yumvisha ukuntu yakundanye na Barack Obama kera ngo yabonaga bitavamo rwose. Mu kiganiro cyacu kuri nyakuri kwa none twagarutse kuri bimwe mu bintu bidasanzwe byagiye bivugwa kuri Michelle Obama, tugaruka ku rukundo rwa Michelle Obama ndetse na Barack Obama, tugaruka ku buzima bw'umuryango wabo. Kini kiganiro ukuri nyakuri gitambuka muri Sunday Night. Nje nitwa Peter Craven Nizeyimana, iyi ni Sango Star.